nagira ngo nkunda kubwira ngo niba nyaconga njya kuba ronsindira nagira ngo nubwo dirije atakubona nubwo pasiteri atakubona nagira ngo nkubwire ngo ijisho ry'Imana rirareba kandi ijisho ry'Imana rirabona ijisho ry'Imana ribasha kureba urushishi rw'umukara munsi y'igitare cy'umukara bivuze iki bivuze ngo Imana aho wajya hose ijisho ry'Imana rikuriho icyo Imana ishaka niki ishaka gukiranuka uko ijambo ryatubwiye ngo hahirwa abakene mu mitima yabo uko aribo bazabona ubwami bw'Imana. Haleluya. Umuntu ukeneye Imana ni umuntu ukora ibyo gukiranuka ni umuntu ukora ibitunganye rwose. Imana ishaka gukora ibitunganye ugakora ibyo gukiranuka hanyuma ukazabona umwami Imana. Haleluya. Amen. 10 akavuga ngo hahirwa abarenganyirijwe gukiranuka kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Mama hahirwa umuntu warenganyirijwe gukiranuka kumusambana vuba kubera yuko data aravuze ngo dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere buri muntu bikwiranye n'ibyo yakoze. Bivuze iki nimba warakoze neza uzagororerwa nimba warakoze nabi uzagororerwa. Ijambo ry'Imana tuvuga ngo dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere buri muntu wese bikwiranye n'ibyo yakoze. Papa we Imana iri kuvuga ngo dore iraje vuba izanye ingororano. Waba mama Imana yavuze ngo iraje vuba kandi topifonesire izanye ingororano kugira ngo igororere buri muntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze. We wa mukobwa we iyararere bonesire iravuze ngo iraje kandi izanye ingororano ije kugororera buri mishirije kujya gusa nukuri izanye ingororano kandi buri muntu wese azagororerwa ibikwiranye n'ibyo yakoze. Imana ishimwe. Imana iduha amatwi yo kumva no kumvira kuko Imana iri kuvuza impanda iri gukangurira abantu ko bakwiye kuba umucyo w'isi uvira abanyamahanga bagahera ko bagahimbaza data wo mu ijuru. Imana ishimwe. Jambo ngo ndore ndaza vuba ngo nzanye ingororano kugira ngo ngororere buri muntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze. Imana izakugororera bitewe nawe izagusanga. Wa muzeyo Imana izakugororera bitewe nawe izagusanga. Wa mudiyakoni Imana izakugororera bitewe nawe izagusanga. Imana iravuze ngo iraje guhemba no guhana. Ije guhemba no guhana. Nushaka ubute nk'igisabo nushaka ubute nk'uko ushaka. Icyo Imana ishaka no gukiranuka ibyo ntacyo bivuze nta nicyo bimaze. Nushaka uri umuntu umeze gute nushaka uri umuntu ukomeye nushaka uri umuntu utambuka abantu bagakoma amashyi nagiye nkubwiye ngo igifite agaciro ni ukugira Yesu muri wowe ni ugutunga Yesu muri wowe nibyo bifite agaciro. Uko ijambo ratuye ngo dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere buri muntu wese bikwiranye n'ibyo yakoze. Ndagutunga Mwuka Wera n'amavuta biraza kuko ragira ngo nkubwire ngo imbere haratambuka umuntu uri kimenyetso cy'amaraso mu gahanga. Imbere haratambuka umuntu ufite Mwuka Wera. Yego. Imbere haratambuka umurokore. Yesu avuga ati mbonye mu isi mu mfura nishimiye mbonye runaka. Haleluya. Ibihe biraje kandi birakomeye. Imana iduhe gukiranuka abantu bareba naho batareba. Nyaconga njya kuba ronsindira nagira ngo nubwo dirije atakubona nubwo pasiteri atakubona nagira ngo nkubwire ngo ijisho ry'Imana rirareba kandi ijisho ry'Imana rirabona. Ijisho ry'Imana ribasha kureba urushishi rw'umukara munsi y'igitare cy'umukara. Bivuze iki bivuze ngo Imana aho wajya hose ijisho ry'Imana rikuriho. Icyo Imana ishaka niki ishaka gukiranuka uko ijambo ryatubwiye ngo hahirwa abakene mu mitima yabo uko aribo bazabona ubwami bw'Imana. Haleluya. Umuntu ukeneye Imana ni umuntu ukora ibyo gukiranuka ni umuntu ukora ibitunganye rwose. Imana ishaka gukora ibitunganye ugakora ibyo gukiranuka hanyuma ukazabona umwami Imana. Haleluya. Amen. 10 akavuga ngo hahirwa abarenganyirijwe gukiranuka kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Mama hahirwa umuntu warenganyirijwe gukiranuka. Murakoze cyane. Imana ibaho umugisha. Turabishimiye muri uyu mwanya twongeye tugiye kumva ijambo ry'Imana muri uyu mwanya. Turabashuhuje mwebwe mwese abatwumva ku Muremyi TV. Imana ibaho umugisha n'abahesi official. Turabishimiye cyane. Aho mu majyepfo turabashuhuje mu majyaruguru iburengerazuba iburasirazuba n'umujyi wa Kigali turabashuhuje. Namwe abo muri diaspora mu ntara ya 6 turabashuhuje cyane.
Imana rero ibakomeze, ibarinde, ibahe umugisha. Namwe mufite ibibazo, Imana ibibakemurire mu izina rya Yesu Kristo. Kandi turabizi ko Imana ireba hose kandi ikareba ibyihishe byose ikabimenya, noneho ikabasha kubisubiza. None rero muri uyu mwanya tugiye kumva ijambo ry'Imana n'umukozi w'Imana, n'ubundi araza kutwibwira. Njyewe mwumva nitwa Gratien, uri imbere ya kamera. Imana ibahe umugisha rero. Ni karibu umukozi w'Imana, uraza kwivuga n'ubundi urabanza usenga Imana, none dutangire gahunda zacu. Ni karibu. Mana yacu, Mana yo kwizerwa no kwiringirwa, byiringiro byacu bidakoze isoni. Iki gitondo turagushimiye, tugushimiye kugira neza kwawe, warinze ubugingo bwacu mu bicuku by'ijoro, muwagiriye icyizere twabyutse biremera. Imana ishimwe, warinze abagabo, warinze ababyeyi, bakoze iby'imbaraga, izina ryawe nirihimbazwe. Uyu munsi waduhaye kugira ngo tunezererwemo, nyemera cyane uduhe imbaraga zo gukora ibyo gukiranuka, mucyo wawe uturasire, twavuga ngo uzubane natwe, utongere natwe, usozanye natwe, mu izina rya Kristo Yesu tuze tubyizeye, amen. Ni karibu ukomeza. Haleluya, amen. Amazina nitwa Mugabekazi Denise, ndi umugore, ndi umukristo, ndi umugenzi ujya mu ijuru, mfite umutware, neranira mu itorero rya Giheka muri ADEPR, hanyuma ngasengera mu mutima ibindi Yesu aduhana umugisha, amen. Reka dusome ijambo ry'Imana riri muri Matayo ibice 5, umurongo n'uwa mbere. Twumva icyo Imana dushaka mu gihe gisa nk'iki ngiki. Matayo ibice 5 umurongo wa mbere. Umutwe w'amagambo avuga ngo abonye abantu benshi azamuka umusozi, amaze kwicara abigishwa be baramwegera, aterura amagambo ati, hahirwa abakene mu mitima yabo, kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Hahirwa abashavura, kuko aribo bazahozwa. Hahirwa abagwaneza, kuko aribo bazahabwa isi. Hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka, kuko ubwami bwo mu ijuru, kuko aribo bazahazwa. Hahirwa abanyembabazi, kuko aribo bazazigirirwa. Hahirwa ab'imitima iboneye, kuko aribo bazabona Imana. Hahirwa abakiranura, kuko aribo bazitwa abana b'Imana. Hahirwa abarenganyirijwe gukiranuka, kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Namwe muzahirwa ubwo bazabatuka babarenganya, bakababeshyera ibibi byinshi babampora. Muzanezerwe, muzishime cyane, kuko ingororano zanyu ari nyinshi mu ijuru, kuko ariko barenganyije abahanuzi ba mbere. Muri umunyu w'isi, mbese umunyu iyo ukayuka uryoshwa n'iki? Ntacyo uba ukimaze, keretse kujugunywa hanze abantu bakawukandagira. Muri umucyo w'isi, umudugudu wubatswe ku mpinga y'umusozi ntubasha kwihisha. Nta bakongeza itabaza ngo baritwikirize intonga, ahubwo barishyira ku gitereko cyaryo, rikamurikira abari mu nzu bose. Abe ariko umucyo wanyu ubonekera imbere y'abantu, kugira ngo babone imirimo yanyu myiza, bahereko bahimbaza So wo mu ijuru. Mwakire ijambo ry'Imana. Amen. Dusomye ijambo ry'Imana riri muri Matayo ibice 5, umurongo wa mbere. Umutwe w'amagambo uvuga ngo abonye abantu benshi azamuka umusozi, aterura amagambo ati, haleluya, amen. Ngo hahirwa abakene mu mitima yabo, kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Imana itugire neza. Amen. Aba bantu Yesu yari ari kuvuga ntago ari abakene bakeneye kawunga, ntago ari abakene bakeneye ibaze, ntago ari abakene bakeneye etaje, ahubwo n'abakene bafite inzara n'inyota mu mitima yabo byo kuzajya mu rurembo Siyoni. Haleluya. Umva ukuntu yarabwiye ngo hahirwa abakene mu mitima yabo, kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo.
ngo hahirwa abashavura kuko aribo bazahozwa. Aleluya. Aravuga ngo hahirwa abantu bashavuye kuko aribo bazahozwa. Hahirwa abantu bashavuye kubera izina ry'Imana, kuko Data wa twese naza azabahoza, kandi namara kubahoza azabicaza, namara kubicaza abegere ababwire ngo nimuze mwebwe naronse mu bisa by'amaraso yanjye, mwebwe neme gusiga ibyanjye n'abanjye, ngasiga icyubahiro mu ijuru, nkaza mu isi kugupfira. Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Kandi akavuga ngo hahirwa abashavura kuko aribo bazahozwa, ngo hahirwa abagwa neza kuko aribo bazahabwa isi. Haleluya. Amen. Ndakunda kubwira buri mbwira ngo ujye ugira neza wigendere, kuko ineza ugisanga imbere. Imana idufashe. Haleluya. Imana irashaka ko tugira neza, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo hahirwa abakene mu mitima yabo kuko aribo bazahabwa isi. Imana ishimwe. Ntabwo ari abakene bakeneye intebe nziza, oya, ni abantu bakeneye ijambo ry'Imana mu gihe gisa nk'iki ngiki. Muri iki gihe insengero zifunze, Imana iri kuvuga ngo hahirwa abantu, haleluya, bafite mu mitima yabo inzira zijya Siyoni. Hahirwa abantu bafite inzara n'inyota byo gukiranuka. Niba bakinze idini ntabwo bakinze insengero. Urusengero ni njye, urusengero ni wowe. Ese urusengero ari wowe, uri kugenda gute? Uri gukorera Imana gute? Uri gushaka Imana gute? Uri gukiranuka gute? Ririya ni idini bakinze, ntabwo bakinze urusengero. Urusengero ni wowe, urusengero ni njyewe. Icyo Imana ishaka ni iki? Irashaka kugira inzara n'itonyota byo gukiranuka, kuko nugira inzara n'inyota byo gukiranuka, ubwami bw'Imana nta kabuza uzagira gute? Uzabubona. Imana ishimwe. Amen. Gatandatu avuga ngo hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka kuko aribo bazahazwa. Karindwi avuga ngo hahirwa abanyembabazi kuko aribo bazazigirirwa. Aleluya. Hahirwa abantu bagira imbabazi kuko aribo bazazigirirwa. Wa mumama niba waragiriwe nabi, Imana irakukangurira gutanga imbabazi. Wa musore niba waragiriwe nabi, Imana ikukangurira gutanga imbabazi. Wa mubyeyi we niba waragiriwe nabi, Imana ikugusaba gutanga imbabazi. Wa musore, wa mupapa, Imana ikubwira gutanga imbabazi, kuko ijambo bivuze ngo iki? Riratubwiye ngo nutagira imbabazi na so mu ijuru nagazakubabarira. Bivuze ngo babarira abanzi bawe, numara kubabarira wicecekere witurize. Niko ijambo ry'Imana rivuze. Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Icyenda umunani avuga ngo hahirwa ab'imitima iboneye. Haleluya. Amen. Ngo hahirwa ab'imitima iboneye kuko aribo bazabona Imana. Hahirwa umumama ufite umutima uboneye kuko ari uzabona umwami Imana. Imana iri gupima abantu mu gihe gisa nk'iki ngiki. Imana iri gutesitinga abantu. Imana iri gupima agakiza k'abantu ngo barebe ko bakijijwe cyangwa bacitse. Imana iri gushaka ko ukiranuka ku gato ndetse na kanini. Aho abantu bareba n'abantu batareba. Kuba idini bararifunze, ntabwo bakinze urusengero. Imana ishaka ko ugumu uko wari ukiri ugihamagarwa. Mana ishimwe. Amen. Nubwo wavuga ngo ndavana njye Nyacyonga njya kuba ronsindira, najya nkubwira ngo nubwo dirije atakubona, nubwo pasiteri atakubona, najya nkubwira ngo ijisho ry'Imana rirareba, kandi ijisho ry'Imana rirabona. Ijisho ry'Imana ribasha kureba urushishi rw'umukara munsi y'igitare cy'umukara. Bivuze iki? Bivuze ngo Imana aho wajya hose ijisho ry'Imana rikuriho. Icyo Imana ishaka ni iki? Ishaka gukiranuka, uko ijambo ryatubwiye ngo hahirwa abakene mu mitima yabo kuko aribo bazabona ubwami bw'Imana. Haleluya. Umuntu ukeneye Imana ni umuntu ukora ibyo gukiranuka, ni umuntu ukora ibitunganye rwose. Imana ishaka gukora ibitunganye, ugakora ibyo gukiranuka, hanyuma ukazabona umwami Imana. Haleluya. Amen. Icumi akavuga ngo hahirwa abarenganyirijwe gukiranuka kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Mama, hahirwa umuntu warenganyirijwe gukiranuka kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Wowe nimba wicara ukumva ko wowe n'umutima wawe wihamiriza ko ukijijwe, amagambo bakuvuga wibyitaho, ahubwo wowe kora ibyo Imana ishaka, kiranukira Imana. Bakuvuga ukuri, bakuvuga uko utari, ibyo ntacyo bikubwiye. Wowe kiranukira Imana, uyikorere, uyikiranukira abantu bareba n'abantu batareba. Imana ihimbazwe. 11 bavuga ngo namwe muzahirwa ubwo bazabatuka bakabarenganya, bakababeshyera ibibi byinshi, babampora, muzanezerwe. Ngo ijambo ry'Imana ngo namwe muzishima
ubwo bazabampora babandenganyiriza muzishime muzanezerwe kubera yuko ingororano ari nyinshi mu gihugu cyo mu ijuru. Aleluya. Amen. Ngo muzishime munezerwe. Aleluya. Amen. 13 ngo muri umunyu w'isi, ngo mbese umunyu ukayuka uryoshwa n'iki? Ntacyo uba ukimaze keretse kujugunywa hanze abantu bakawukandagira. Aleluya. Ijambo ry'Imana bivuga ngo turi umunyu w'isi. Mbese umunyu ukayutse hari icyo ukimaze? Nta kintu ukimaze keka kujugunywa hasi abantu bakawukandagira. Mu yandi magambo dukwiriye kuba iki? Dukwiriye kuba umunyu. Buriya umunyu ugira umumaro munini mu buzima busanzwe. Kandi nanone bikaba n'ikibazo iyo ufashe nk'umuceri ugashyiramo umunyu mwinshi, hari igihe utabasha no kuwurya. Ariko Imana iri kutubwira ngo turi umunyu w'isi. Mbese umunyu ukayutse hari icyo uba ukimaze? Imana irashaka ko tuguma uko twari turi tugihamagarwa. Wihindurwa n'iminsi n'ibihe, wibona ibihe bije ngo nawe witere oya. Icyo Imana ishaka, irashaka kuba umunyu w'isi. Insengero zihari zitanahari, idini zihari zitanahari, Imana ishaka kuba umunyu w'isi. Imana idutabare. Ngo muri umucyo w'isi, umudugudu wubatswe ku mpinga y'umusozi ntubasha kwihishira, ngo ntabakongeza itabaza ngo baritwikirize intonga, ahubwo barishyira ku gitereko cyaryo rikamurikira abicaye mu nzu bose. Aleluya. Amen. Imana ishimwe. Imana iri kudukangurira ko turi umucyo w'isi. Yego. Muri karitsiye ukaba umucyo w'isi. Amen. Mu bavandimwe ukaba umucyo w'isi. Mu muryango washatsemo n'uwavutsemo ukaba umucyo w'isi. Kugira ngo bahere ko bahimbaza so bo mu ijuru. Ngo ntabatwikiriza intonga iki? Ngo nafate ngo itabaza ngo batwikirize intonga. Oya. Oya. Imana ishaka ko tuba umucyo uvira abanyamahanga bakavuga ngo uko bisa kose uyu muntu arakijijwe. Uzi ko umuntu atambuka umuntu bakavuga ngo aho ujya unyizwe n'uriya byarorera, aho ujya unyizwe n'uriya nta gakiza yifitiye. Imana ishaka ko tuba iki? Tuba umucyo. Imana ishimwe. Amen. Ngo bariko umucyo wanyu ubonekera imbere y'abantu kugira ngo babone imirimo yanyu myiza, bahere ko bahimbaze so mu ijuru. Imana ishaka ko tuba umucyo mu banyamahanga. Imana ishaka ko tuba umucyo tugakwisanisha n'abanyamahanga. Muri iki gihe gisa nk'iki ngiki umuntu atandukanye umunyamahanga n'utari umunyamahanga. Ariko Imana iri kutwibutsa ko turi umunyu w'isi. Kandi iyo umunyu ukayutse ntacyo uba ukimaze keka kujugunywa hasi abantu bakajya bakawukandagira. Imana itugirire neza. Imana itwambike imbaraga zo gukiranuka. Imana iduha imbaraga zo gukiranuka abantu bareba ndetse n'abantu batareba. Nyamara ibihe biragoye, nyamara ibihe biraruhije. Nagira nkubwire ngo Imana irimo iratestinga abantu. Imana irimo irarobanura umurokore wahamagawe n'uwihamagaye. Imana iri kurobanura umuhanuzi wihamagaye n'uwihamagaye. Nagira nkubwire ngo wa muhanuzi we, wa muvugabutumwa we, wa mupasiteri runaka, wa mubishopu we runaka, Imana iri kukubwira ngo uri umunyu w'isi. Imana iri kukubwira ngo bonetse beritabaza kugira ngo abari mu mwijima bahereko bahimbaze so mu ijuru. Imana itugirire neza. Reka twongere ijambo riri mu byahishuriwe Yohana ibice 22. Byahishuriwe Yohana ibice 22 murongo wa 12 nushaka ko dusomera imba wahageze. Byahishuriwe Yohana ibice 22 murongo wa 12. Yego. Aravuga ngo dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere umuntu wese ubikwiriye ibyo yakoze. Ndi Arufa na Omega, uwa mbere n'uwa nyuma, itangiro n'iherezo. Hahirwa abamesera ibishura byabo kugira ngo bemererwe kwegera cya giti cy'ubugingo kandi banyure mu marembo binjiye muri rwa rurembo. Hanze hazaba imbwa n'abarozi n'abasambanyi n'abicanyi n'abasenga ibishushanyo n'umuntu wese ukunda kubeshya akabikora. Nisho kurekeraho. Amen. Aleluya. Amen. Ijambo riratubwiye ngo dore ndaza vuba nzanye ingororano Haleluya. kugira ngo ngororere buri muntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze.
nagira ngo nkunda kubwira abantu ngo nimba usambana vuba, kubera yuko data aravuze ngo dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere buri muntu bikwiranye n'ibyo yakoze. Bivuze iki? Nimba warakoze neza uzagororerwa, nimba warakoze nabi uzagororerwa. Ijambo ry'Imana tuvuga ngo dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere buri muntu wese bikwiranye n'ibyo yakoze. Papa we, Imana iri kuvuga ngo dore iraje vuba izanye ingororano. Waba mama, Imana yavuze ngo iraje vuba kandi topifonesire izanye ingororano kugira ngo igororere buri muntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze. We wa mukobwa we, iyararere bonesire iravuze ngo iraje kandi izanye ingororano ije kugororera buri muntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze. Ye wa musore, iyari iri kuvuga ngo iraje kandi ije kugororera, haleluya, ije kugororera buri muntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze. Iravuga ngo ndarufa na omega, ndi itangiro nkaba n'iherezo, nta wambanjirije nta n'uzamperuka. Haleluya. Haravuga ngo hanze hazaba imbwa abarozi n'abasabanye nakunda kubesha bakabikora. Yego. Imana iri kuvuga ngo iraje kandi izanye ingororano. Mu cyiciro urimo Imana izanye ingororano. Nimba hari umuntu wariganyije we, Imana izanye ingororano. Wa mubyeyi we, nimba aratwaye umugabo w'abandi, Imana izanye ingororano. Wa mukobwa we, Imana izanye ingororano. Nimba wihishirije ukajya gusa, ni ukuri izanye ingororano kandi buri muntu wese azagororerwa ibikwiranye n'ibyo yakoze. Imana ishimwe. Imana iduha amatwi yo kumva no kumvira, kuko Imana iri kuvuza impanda, iri gukangurira abantu ko bakwiye kuba umucyo w'isi uvira abanyamahanga bagahera ko bagahimbaza data wo mu ijuru. Imana ishimwe. Ijambo rivuga ngo ndore ndaza vuba ngo nzanye ingororano kugira ngo ngororere buri muntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze. Imana izakugororera bitewe nawe izagusanga. Wa muzeyi, Imana izakugororera bitewe nawe izagusanga. Wa mudiyakoni, Imana izakugororera bitewe nawe izagusanga. Wa muvugabutumwa we, iri jambo ry'Imana ravuze ngo dore ndaza vuba ngo nzanye ingororano kugira ngo ngororere buri muntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze. Wa muhanuzi we, Imana iri kuvuga ngo iraje kandi izanye ingororano kugira ngo igororere buri muntu ibikwiranye n'ibyo yakoze. Iraje ije kugororera buri muntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze. Haleluya. Amena. Imana iraje kugororera buri muntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze. Mu Befeso ibice 5 hari ijambo rivuga ngo nuko muba abanyabwenge mugende mwakugenda nk'abatagira ubwenge ahubwo mucunguze uburyo umwete kuko iminsi ari mibi. Imana iri gutanga impanda, iri kuvuga ngo mwihane mwezwe ugato na kanini, kuko Imana yavuze ngo iraje ndetse no guhana. Imana ije guhemba ndetse no guhana. Nagira ngo nkubwire ngo iyi si ni igihe gito mama, yo ubuza abagore beza bavuye mu mubiri. Wa mugabo we, uza abagabo beza bavuye mu mubiri. Wa musore wa mukobwa, uza abakobwa beza b'abaresase b'ibitangaza bavuye mu mubiri, bafite mu kanwa h'igikara, bafite tayiteye kuko bashaka. Ariko yongera ngo ravuze ngo Imana iravuze ngo iraje guhemba no guhana. Ije guhemba no guhana. Nushaka ubuteye nk'igisabo, nushaka ubuteye nk'uko ushaka. Icyo Imana ishaka ni ugukiranuka, ibyo ntacyo bivuze, nta nicyo bimaze. Nushaka uba uri umuntu umeze gute, nushaka uba uri umuntu ukomeye, nushaka uba uri umuntu utambuka abantu bagakoma amashyi, nagira ngo mbwire ngo igifite agaciro ni ukugira Yesu muri wowe, ni ugutunga Yesu muri wowe, nibyo bifite agaciro. Kuko ijambo rituye ngo dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere buri muntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze. Ndakunda kubera bari kumbwira ngo sindabona umuntu wakize ngo mbane ngo ni umuntu uzwi ngo basi bamushyinguye muri etaje muri salo. Oya, urafuka bisiga. Igifite agaciro nta kindi ni ugutunga Yesu muri wowe, ni ugutunga amavuta. Wamara gutunga Yesu muri wowe, haleluya, ugatunga Mwuka Wera. Wamara gutunga Mwuka Wera n'amavuta biraza. Kuko ragira ngo nkubwire ngo imbere haratambuka umuntu uri kimenyetso cy'amaraso mu gahanga. Imbere haratambuka umuntu ufite Mwuka Wera. Yego. Imbere haratambuka umurokore. Yesu avuga ati mbonye mu isi mu mfura nishimiye mbonye runaka. Haleluya.
ibihe biraje kandi birakomeye. Imana iduhe gukiranuka abantu bareba naho batareba. Ijambo ratubwiye ngo dore ndaza vuba nzanye ingororano kugira ngo ngororere buri muntu wese ibikwiranye n'ibyo yakoze. Wowe wikwita ku bakuvuga, wikwita ku bakuvuga ko utari oya, wowe icyo witaho ni ukumenya ko Yesu akwishimira gukora ibyo gukiranuka. Ibindi byihorere, ibindi ntabwo Imana yakuretse, ntabwo Imana yakwibagiwe, ntabwo Imana nanone gukora biramuziranyeho, si yabinaniwe. Icyo Imana ishaka ni iki? Ni ugukiranuka. Wamara gukiranuka ibindi byose biri mu kiganza cy'Imana, kandi ntabwo wakiranukira Imana ngo ikwime icyo ushaka, kandi wakoze ibyo gukiranuka nk'uko ubishaka. Imana iguha imbaraga zo gukiranuka, ibindi Yesu arabizi. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha cyane. Kandi murakoze Denise, umukozi w'Imana, namwe mudukurikiye kuri kamera, kuri telefone zanyu. Imana ibahe umugisha. Dore araje vuba azanye ingororano. Mwitegure rero.